nama zabereye mu ruhame ibiganiro n'abanyamakuru ambasaderi wa Abarusiya muri Centrafrika bwana VLADIMIR TITORENKO ubwe yivugiye mu ntangiriro z'iki cyumweru ko BOZIZE Francois ari ikibazo kigomba kurangizwa burundu être neutralisé ngo niwe kibazo ubwe kigomba kurangira kumurangiza gute nk'umuntu gushyirwa kure yo kuba icyo kibazo nyirizina birasobanura iki François BOZIZE wahoze ari perezida w'iki gihugu cya Centrafrika ubu niwe bimeze nk'aho yoboye amahuriro akomeye y'imitwe myinshi y'abarwanya ubutegetsi bwa perezida Ariko Faustin Archange Touadera wanarahiriye gukomeza gutegeka iki gihugu cya Centrafrika nawe kuri uyu wa kabiri kuri BOZIZE we rero ni ihuriro ryabo barwanya ryiswe CPC ayoboye atyo mu gisa n'ibyago bitabarika nawe ubwe yishyizemo kuko ubwoba nawe arabufite uraza kubyumva bigarukaho kuko ku rundi ruhande nawe asa n'uwambutse inyuma y'ikiraro kigacika ku buryo gusubira inyuma bimeze nk'ibitakimushobokera ngo ashobora kuba byose bigitangira atarigeze amenya neza ko Abarusiya bazashyigikira Perezida Touadera ku kigero bari kubikoraho ariko kandi bo n'iki bashaka bahashaka iki aho ngaho muri Centrafrika Abarusiya bahafite migambi iki nabyo urabyumva gusa nanone nyuma yo guterwa ubwoba bungana butyo n'Uburusiya binyuze mu ijwi rya ambasaderi wa ubwo ibangi bwana Titorenko iminsi ya BOZIZE kubandi ngo irabaze kuko Abarusiya baramuhigira kutamubura hasi hejuru VLADIMIR TITORENKO aravuga ko Uburusiya buburira bikomeye BOZIZE kandi ngo gifite amahitamo abiri yonyine le dialogue avec les personnes comme monsieur BOZIZE ati cyambere kinakwiye kumvikana nuko ubu ngubu BOZIZE atari nawe kiyoboye CPC numuhuza bikorwa gusa w'imirimo yaba barwanyi igisubizo ni kimwe rero kuri we n'abagenzi be kubijyana n'iyi ngingo icyambere nuko BOZIZE n'abandi bayobozi b'izinyeshyamba bafatanije kandi nanone ku rundi ruhande mwibuke neza ko basanzwe banafite ibihano bashyiriweho n'umuryango w'abibumbye abo ngabo barashyira intwaro hasi nta kabuza bariko imirwano ibyo ni batabikora niyo mahitamo ya kabiri intambara irakomeza kandi no kuba ubwo ngubwo bakwicwa ibyo nabyo babyakire bagashyirwa hanze y'ubushobozi bwose bushoboka bwo kubangama ibyo mu gihe byagerwaho ni nabo ubwabo nyine baba babihisemo batyo niyo mahitamo ya kabiri yonyine nayo ngayashoboka ibyo nanone kuri ni ruhande ntabwo bishimwa na bose abandi baturusiya urajya kure cyane mu kwivanga mu bibera muri Centrafrika nkabwa na Shimobo zanga uvugira irihuriro ry'abarwanyi CPC aki ambassadeur VLADIMIR TITORENKO ararenga kure cyane ku nshingano ze nk'umudiplomate akivanga mu bibera hano muri Centrafrika ariko nanone nta gitangaza kibirimo biragaragaza n'ubundi cy'abarusiya bagambiri ahangaha nta kindi ni intambara ibyo twakomeje kubivuga nibo boshya Faustin Touadera ngo baramufasha kuduhiga ibyo nabyo nta kindi kibivamo biratuma nawe yumva ko intambara yashyira imbere koko ibiganiro by'ubwumvikane n'abandi banya Centrafrika nawe akumva ko tagomba kubikozwa guhiga BOZIZE bukware hifashishijwe uburyo bwose buri mikorana buhanga rihambaye ry'intambara rishoboka kumushakisha ngo ahaherereye hamenyekane neza hifashishijwe ubwo mwikorana buhanga n'uburyo bwo kuba yakwita aba telefone ubwayi gatuma bamenya aho ari ibi byose ngo n'uburyo Abarusiya badasiba kwifashisha mu kumuhiga BOZIZE kimwe n'abandi bayobozi bakuru b'inyeshyamba zo muri CPC naho ku rundi ruhande ibikorwa by'Uburusiya muri Centrafrika hari amashyirahamwe ahurira muri societe civile y'iki gihugu naye atabura kubyamaganira kure nka bwana Joseph Bindumi uyoboye ihuriro ry'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu ata amagambo nk'aya ngaya ya ambasaderi VLADIMIR TITORENKO ntacyo yungura kinini nako ntacyo mu bijyana no kubanisha abanya Centrafrika yaba ari njuri mu mwanya wa ministeri w'ububanyi n'amahanga wa Centrafrika akakanya nari guhita nsaba mugenzi wanjye w'Uburusiya kwihutira kumuhambiriza agahindura ambasaderi ahangaha hakaza undi François BOZIZE nawe rero nkuko twabivugaga ibijyana no kumuhiga ngo abe yatabwa muri yombi cyangwa se yicwe ibyo nawe ngo abizi kuva kera umva uko abivuga Il y a eu plusieurs actions qui ont été menées dans ce sens Ati haba mu bitekerezo ndetse n'ibikorwa kugerageza kumpitana ni ibintu bitigeze bibura kugarukwaho na rimwe byahozeho ndabyezi ibyo kandi n'abandi barabizi nta wabihakana nta gihe batabikoze ubundi bakanakoresha drone z'intambara bampiga bagaba n'ibitero hirya no hino aho bakeka ko naba mperereye bakomeje gukora ibyo byose uko babishoboye ngo bamvaneho burundu bamvaneho byaba mu buryo bwa politiki cyangwa se n'ubwo mubiri Il y a le drone qui a été utilisé sur ma résidence tout cela signifie qu'il y a une idée de vouloir tenter à ma
à ma personne. Nous ne pourrions pas nier cela. Ils se débattent par tous les moyens pour pouvoir me neutraliser politiquement, sinon physiquement. Uburusiya muri Centrafrika ni ingingo n'ubundi tabura kugarukwaho kenshi hibazwa ibibazo bitari bike. Uburusiya se mama burashaka iki muri iki gihugu mu gihe bubikora buri gihe ku ruhande rumwe bunashyigikiye byimaze y'ubutegetsi buriho bwa President Foster Conjitoadera. Kuri ibyo bibazo byose kurikira neza iki kiganiro aho Uburusiya buhagaze n'imigambi nyine bufite muri iki gihugu cya Afrika mu kiganiro giheruka gutangwa n'ubundi n'uyu nguyu uhagarariye Uburusiya muri Centrafrika bwana VLADIMIR TITORENKO aratangira hangaha. Aha kana kirenga ngo nta nyungu zihari abarusiya bafite muri iki gihugu cya Centrafrika. Non, c'est juste notre contribution dans les efforts internationaux d'établir le paix et la stabilité dans ce pays parce que ce pays est devenu. Atoyaho ya rwose twebwe ni umusanzu dutanga nk'uko ari amahanga yose n'ubwo ndashishikajwe n'iyi ngingo atanabura kugira ibyo nayo yakora ngo iki gihugu kibe cyatekana. Nuko natwe abarusiya turi aha ngaha kuko Centrafrika imaze guhinduka isoko y'ibyago byinshi n'ibibazo muri aka karere. Kandi bihabera bigira n'inkurikizi mu bindi bihugu, ibihugu bituranye nayo ni n'ibihugu kandi ku rundi ruhande by'ingirakamaro haba mu mibanire yacu nk'Abarusiya n'Abanyafrika kimwe ariko n'imibanire n'andi mahanga ku ruhande rwa Afrika ntabwo ari twe twenyine n'Abarusiya. Niyo mpamvu rero Uburusiya nabwo mu buryo bweruye bwafashe umwanzuro wo kugira uruhare mu bihabera kugira ngo turebe uburyo twanafashe ubutegetsi buri aha ngaha ndetse no kongerera ingufu igisirikare cya leta. Ibibazo abantu bibaza ku Burusiya muri Centrafrika biracuritse bagomba kubicurukura. Nibibaza ahubwo ngo Centrafrika ni ibiki yitayeho mu mibanire n'Uburusiya, irashaka iki ku Burusiya kuruta kwibaza ngo Uburusiya burashaka iki aha ngaha cyangwa bwitaye ku biki mu bijyanye n'imibanire na Centrafrika. Vuba aha ngaha byaragaragaye rero ko Centrafrika ishaka gukorana natwe mu bijyana na business n'ubukungu kimwe n'ubucuruzi ndetse n'imitungo karemano irimo amabuye y'agaciro n'ibindi bikorwa bitandukanye birimo iby'ubuhinzi ndetse n'ubwikorezi bw'abantu n'ibintu. Twebwe nk'Uburusiya aho ubutegetsi bwa Centrafrika buhagaze niho natwe turi. Ntabwo dushyigikiye kandi ko habaho ibiganiro ibyo ari byo byose hagati y'aba barwanyi n'aba Boziza bo ngabo n'ubutegetsi. Ibikorwa byabo byo kugerageza kubuvanaho bibahindura abanyabyaha badafite uburenganzira ubwari bwo bwose bwo kugira umwanya ku meza y'ibiganiro. Abantu nka Boziza uwo nguwo akwiye gutabwa muri yombi akagezwa no mu nkiko z'iki gihugu cyangwa se akajyanwa n'irahahubwo. Il n'y a pas le dialogue avec les criminels. Il doit être arrêté et il doit juger par la loi de ce pays ou peut-être par la cour pénale internationale à La Haye. Hashingiwe kuri ibyo wumvise TITORENKO uhagarariye Uburusiya banki yavuga ngibyo by'Uburusiya bwitayeho kandi bushaka muri Centrafrika. Ijambo kurindi uko abivuga birumvikana cyane nyine ibyo abarusiya bashaka muri Centrafrika. Naho ubutaha Karame Kamari we nari nguhamagaye rero nkine kuza kwagura ubucuruzi bwanjye aho mu Rwanda. Nkeneye ibyo guturamo kandi isobanutse. Urafashe ikintu ushaka kuzaza njya mu mahoteli? Ah, ubwo uzaduha n'akazi. Ibyo by'inzu biroroshye. Hari urubuga rwitwa e-rent.com rwo gufasha kubona inzu mu kanya nk'ako guhumbya. Barakwereka amafoto wihitiremo. Nukuri. Ngo ni e-rent.com? Yes. Nyoherereza urwo rubuga kuri WhatsApp ndebe. Nundi wese utaramenya amakuru yumvireho www.irenti.com ni urubuga rugufasha kubona inzu ikodeshwa, igurishwa, iyo kuba mu by'igihe gito cyangwa ikibanza cyo kugura. Fata mudasobwa yawe cyangwa se telefone ujya ahabugenewe wandikemo www.irenti.com wiyandikishe uhitemo niba ushaka kugura inzu, gukodesha cyangwa iyo kuba mu by'igihe gito. Ukanda akarere wifuza n'iyo nzu bahita baguha ikarita ikugeza neza neza ku nzu wifuza. Nushima baguha uburyo bwo kwishyura uhita mu bukunogeye. Niba ukeneye by'igihe gito uruzuza iminsi ukeneye, telefoni zawe na imeri, wishyura inzu bayikuzigamire. Ni mutugane tubafashe byaba bakeneye amazu cyangwa abashaka abakiriya bayo. Imeri yacu ni iyi cyangwa se mukaduhamagara kuri iyi telefoni. Iyo ukeneye transport yo kujya ku nzu waguze cyangwa wakodesheje tuyiguha ku buntu. Turabafasha kuzigama igihe cyanyu kandi mubone serivisi nziza. Ntibigusaba ubu kuva aho uri ngo ugiye kurangura utega indege cyangwa ngo uhangayitswe n'amakuru make udafite ku bicuruzwa. Kuva ku kurangura kugera ku bwikorezi bwabyo. Niyo mpamvu Speed Freight turi hano. Dutanga serivisi z'ubwikorezi mu ndege n'amato mu nyanja ku butaka, naho turahari mu mihanda miremire iva ku byambu bya Dar es Salaam na Mombasa. Dufasha abacuruzi kubona ibyo bakeneye kandi byujuje ubuziranenge.
ndetse tukabafasha no kubona visa zibazana mu Bushinwa. Dutumikira kandi abacuruzi baguze n'abantu batazi, ibyo tukabibakorera bitabasabye kuza mu Bushinwa. Mu Bushinwa mwaduhamagara kuri guteranya 86 139 2022 193 94. Nari Kigali mukaduhamagara kuri guteranya 205 78 086 502. Umucuruzi ashobora gusura urubuga rwacu wa@speedfreight.rwa akaba yaranguriraho ibyo ashaka akanishyura ari Kigali. Si byo gusa kandi ashobora gushyira amafaranga ye kuri konti zacu Kigali tukayamutangira ku basuppliers be hano mu Bushinwa cyangwa akabadutumaho. Ashobora kandi no kutwifashisha tukamushakira abafatanyabikorwa bizewe mu bijyanye n'ibyo akora. Speed Freight dufite ibiro yiwe na Guangzhou mu Bushinwa, tukagira ibindi Dar es Salaam muri Tanzania ni Kigali mu Rwanda. Speed Freight. Twese duharanire kugira umubiri ufite ubudahangarwa, ibyo ni ibigerwaho turya indyo yuzuye ikungahaye kandi ku ntungamubiri zose. Nta kiribwa na kimwe cyakugeza kuri urwo rwego kuruta spirulina. Niyo mpamvu ikigo HFC Limited cyahisemo guhinga no gutunganya spirulina kugira ngo abanyarwanda twese tuyibone mu buryo bwizewe kandi butworoheye. Mu ntungamubiri ziboneka muri spirulina twavugamo ibyubaka umubiri ku kigero kiri hagati ya 50 na 70%, ibivumbikisho ndetse na asidi ituruka mu bivumbikisho, fatty acids biri ku kigero cy'amagarama 3.6 muri garama 100 z'ifu ya spirulina, hakabamo ibitera imbaraga nabyo ku kigero cy'amagarama za vitamini ndetse n'imyunyungugu, hakaza n'ibikatsi, fibers ndetse n'ibindi. Spirulina ikiribwa n'ikinyobwa mu buryo bwihariye. Nk'ubwo bitunga umubiri cyangwa proteine biboneka mu magarama 100 gusa ya spirulina bingana n'ibiboneka muri garama 500 zose z'inyama. Spirulina ikagira ubutare cyangwa iron bungana n'ububoneka mu bisorori bitatu bya epinari, hakaza beta carotene ingana n'iboneka muri karoti 18, vitamin A ingana n'iboneka mu biyiko bitatu byose by'ingano zidaseye muri spirulina, potassium ingana n'iboneka mu bisorori bitatu by'umuceri, calcium ingana n'iboneka mu birahuri bitatu by'amata. Wariye cyangwa akanywa spirulina acukubiri no kurwaragurika kuko imufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri we, ikarwanya umunaniro ukabije, kubura amaraso cyangwa kugabanuka kwayo ndetse n'ibindi byinshi. Spirulina ni nziza cyane ku bantu bose bakora siporo kuko ibafasha gusigasira utunyangingo fatizo tw'umubiri cells. Inafasha abafite ubwandu bwa sida kuzamura abasirikare b'umubiri. HFC Limited tugufasha kubona spirulina bitakugoye. Mu mujyi wa Kigali wadusanga muri City Market ndetse no kuri Chic mu iduka ryitwa Healthy Home, imirire ihamye. Mukaduhamagara kandi no kuri 087 31 633 23 cyangwa kuri 087 42 13. HFC Limited.